mo nyine abo rero nabo yarebye hanyuma ikindi nyine nta ntago ntago ari nge byamo nyine abo rero nabo yarebye hanyuma ikindi nyine nta ntago ntago ari nge bya ni ndirimbo yo kubyina ariko none yo kwiga peer pressure ni kigare kibi ikigare ducamo Nongende basuhuje mbahaye kaze kuri Moriox Media nitwa Tijara Kabendera nyita TK kora subscribe ngirango imunsi abona ko tibuna gutaramire turagucurangira byose biraryoshye kuri Moriox Media hanga n'umuhanzi wacu ndetse umaze kubicyamamare reka twende dushyire gutya kuri gitari twagiye na gitari Niyo. Yes. Niyo bosco. Ese niyo ntabwo rirangira. Kanda niyo bosco. Niyo bosco. Ah, niyo irindi niyo niyibikora ni yishobora. Cyari byo byose niyo byose bikora. Ariko ntago bikorera mwizina. Ni niyo kwizerwa. Niyo kwizerwa bosco. Wa wakazina keza cyane. Bosco amakuru se. Ni meza ndashimana amen ngewe na rebye peer pressure maze imisi mbona rwose kwa kundi dutwika ngo irajiraje rwose abayitegereje kuko nta munsi n'umujyu dutenguha kandi ubwo turi buje muri byinshi niyo bosco mumaze kumumenyera muramuzi maze kumva ibyo byinshi ariko akanya tujye kwiganira bisanzwe kuri kano kazike akorera muri MIE ndabeshya eh kabisa MIE bivuga iki M.irene entertainment ni chano yahiriwe koko ibyo chano ya Irene yarahiriwe kuko ifite umuhanzi ni impa yahiriwe koko ifite umuhanzi w'umuhanga nka Niyo Bosco umaze kubigira umwuga yamenyekane cyane mu ndirimbo ubigenze ute yego niyo ndirimbo ya mbere yanjye navuga ko abantu benshi bamenye none wadushyiraho gato kuri niyo ubigenze ute Siyo shimye no shima jisa Aho no jubona ishitamba Masu kaju kunya nurgo ari wamba ye Gira Aho ni ushimye shukare nzuru jero Vikaranjira utaka shagachi Kandi kuka karurari huri soho Kumbori isi tutafuna ubisi Uweyo ubibonyo korichi Ahonu siku saturangu musosi Mkira Ubgoni wip kira ko wajese yo masuki kubo wasise yo kandu chirwana kujesu tachiriwo ubigenzute urakoze cyane bosco urakoze cyane kudushyira mu mwuka wa ubigenzute nagira ngo ngiye dusubire inyuma gato tumenye niyo bosco ninde turamuzi turi benshi tumaze kumenyaho byinshi kandi tumwishimiye nk'umuhanzi w'umuhanga ntabwo turi buje kure cyane turabanza duhere ku kazi kawe kaduhere kuri peer pressure yes peer pressure ndirimbo itamaze n'amasaha 17 kuri YouTube bimaze amasaha 9 gusa ni nka 17 ibihumbirano bigiye kuzura Chimira n'abantu ari kumeza kwireba biragaragara ko Imana yashimye ibintu nakoze rero abandi bashimira cyane rero iyi ni indirimbo natekereje nyikoreye urubyiruko ari ni indirimbo yo kubyina ariko none yo kwiga peer pressure ni kigare kibi ikigare ducamo byo duko uburyo wari umuntu mwiza ariko kwera abantu muri kumwe bakaguhindura
so nicyo rero nicyo kintu cyabayeho niyo ndirimo ubundi nikivuga ivuga uburyo agacumi indiramo kazanyiza cyangwa kanyice nyine ntagenda navuga mbwira imana ngo ntabarambe mu burara nyine indirimbo ibwira urubyiruko kuko nagerageje gukoresha imvugo nk'izaho kugira ngo babyumve vuba nibyo baragerageje gukoresha izo mvugo nabandi bakuru babimamo hanyuma apari y'ibyo ubundi ni indirimbo yo kubyina yo kwishima wabyina nabibonye irabyinitse irandirimbo irabyinitse warusanga ukoza indirimbo zoroheje aduhere kuri ubigenzi utenetse n'izindi zagiye ziza ibanga ni ibanga harya ibanga na seka seka zisa nkaho zigenda zituje kuki usa isa n'ibyinitse icyo nitaho ni ikindirimbo nkoze iri busigire abantu kandi kriteria zibisaba ntihagaruka kubera ko igomba kuba ibyinitse cyangwa itabyinitse ahubwo igomba kuba hari uburyo yanditse unyine mudu yanjye nakora niyoroheje igihe icyo ari cyo cyose ariko ubu ni iriya nayisemo Empire M.irene Empire yego ariko icyo gihe umubyeyi yahandurinze abo bana kuko nge ntarimo ntago narindimo nyine abo rero nabo yarebye hanyuma ikindi nyine ntago ari nge byakorera kuko singi bari bari kuvugaho kereka hari nkira kesi yaba ari yanjye ariko katari nge ntibari ni muvuga gutwika ntibari kunumwikira atari nge nundi bari kwivugaho muri ibiri byabaye kuri bashiki bawe ntago bikureba aho bihuriye nahawe imano y'abantu abo bantu rero ntago nta kintu kimwe gituma bankunda usibye umutima wabo nyine mwiza yase yitwa Niyo Bosco ni umuhanzi w'umunyarwanda afite indirimbo yitwa Peer Pressure iraho hasi kuri link uri buyibone turapininga link yayo kugira ngo ubashe kugira amashini kugira muri benshi icyo twibazaho turimo turaganiraho muri kano kanya ni ibijyanye n'ubuhanzi bwe ni n'umujana tugaruka kuri societe imuzengurutse ndetse n'ibindi ntabwo twavuga ngo societe yamwakiriye yite kuko ni byinshi cyane byavuzwe hari n'abavuze ko bifuza kuba bamuha amaso akareba kubera n'ibyo yagiye akora ibyo byose ntabwo twabigarukaho aka kanya kuri Morex ahubwo icyo tugarukaho ni ukureba uburyo ki agenda indirimbo nziza umunsi ku wundi hanze ariko nanone Niyo Bosco wahashize twaramubonye Niyo Bosco turi buyimunsi turamubona ariko se Niyo Bosco mu minsi iri imbere we tumwitegeho iki nk'abanyarwanda bakunda umuziki wawe nanjye rero Niyo Bosco mu minsi iri imbere ntawe nzi ariko hari uwo nifuza byibuze ubu ngubu wifuza ni uwe ndashaka ko azaba Niyo Bosco urenze nyine uyu nguyu bahazi mwabo indirimbo Neymar ari kuyumva biya nabyo biri mu kindi gihe nabaga mvuga kuriye ko yazagire nk'umuntu ukomeye uwumva igihangano nakoze byarabaye ndashaka rero ko noneho ibintu byanjye byaguka nkabasha gushyikirana n'abantu bose ku mpande zose zitandukanye ku buryo nkora ibintu bikumvwa n'abantu bose nkajya ahantu hose kubipromotinga nkaba umuntu nyine wikirangirire mu rwego rwese ko duhera loko cyangwa tukarengaho gato kandi nabwo tukumvwa n'abantu bacu none ndashaka ko umuntu utari umunyafurika azajya yumva indirimbo yanjye kumva ari kuyumva cyangwa undi muntu w'ikindi gihugu kitari u Rwanda atari n'umunyarwanda kumva ibintu byanjye bikarenga imbibi uwo Niyo Bosco rero akaba azabona ameze neza mu buryo bw'imibereho birenze ibi imibereho yawe irakaze urukweto rwawe rurakaze nta kibazo ariko isi nyine nibyo isi dora twifu umuntu arinda apfa acyifuza kurenga sinatinya kugera ku rwego se n'urwego n'urwo nakubwiye nyine rwo kurenga imbibi korera hari abajene bangana nkawe bakuruta buruta bagize n'amahirwe yo kuba wenda bagira ubuntu usa amahirwe yo kuba wenda babasha no kubona no kureba ariko badafite batagera ku ntego cyangwa kuri dreams nkuko baba babitekereje ariko wowe kumeze kuko witwara icyo wifuje kugeraho n'impano wavukanye wabishyize mu bikorwa kandi ubikoresha neza abo wabagiriye inama ikintu cya mbere bakomeze nyine batwaze bakore n'ibyo bagombye gukora ahubwo babyongere ariko bakora iki bamenye ko ibi bintu ni amahirwe nyine ikintu cya mbere ni ugushyira Imana imbere cyane ariko bigafatana n'imbaraga ugenda ukoresha Imana iyo wayishyize imbere rero ikintu gukorera ishobora
uyisaba no kwihangana kugira ngo n'igihe cyose bizakundira bizaba ari ibintu ubona washakaga koko naho ubundi ntacyo umuntu wakora nicyo namaze kubona bikorwa n'Imana naraza akakora ibyo ashaka ariko ukabona ibintu n'ubundi biranze ni ikindi rero cya mbere ni gukora cyane ariko ikiruta ibindi byose ni amahirwe aturuka ku Mana tugiye ku mpano yawe iyo kwandika ufite impano yo kuririmba ukagira iyo kwandika buryo umuntu agira imirimo irenze umwe akagira uha agaciro cyane n'uwakunda cyane muri izo mpano zawe iyo uvuga uti iki ngiki nkibandaho nkagiha agaciro ngakiramo imbaraga muri izo mpano zombi ni iyihe kuririmba kwanjye bijyana no kwandika n'ubundi ntabwo yandikira wenyine wandikira n'abandi kandi bikakwinjiriza yego nandikira n'abandi bikanyinjira nibyo binunze urebye ariko buriya byose mba mbona ari bimwe uko mbikora ari bimwe sinzi wenda imisobanukirwe y'ikibazo nimba nayumvise neza ariko wambajije ko kuririmba no kwandika impano wumva ufite uha agaciro wumva n'imwe wayereka ariko ndukayisigarana n'iyi ko byuzuzanya biruzuzanya kabisa nta na mana oya ushaka kuvuga uti mpisemo kureka umuziki ariko nzanya nandika okay actually byose bishengiye mu kuririmba ngo kuririmba ahubwo wenda bikubiyemo kwandika kubera ko kuririmba n'ubundi na ibyo nandika ibizaririmbwa kuririmba nicyo gikuru kinini kinama nibyo byose urakoze cyane niyo twe ntago twagutindana nka Morox Media ndumva twasodiza aha icyo twe tugamije nyirizina no kukuganiriza mu gihe peer pressure nyine gifite imbaraga kugira ngo tubashe no kubona uburyo bwo kwisangiza abanyarwanda nta kindi kirenzeho keretse wowe ubwaye tuguhaye ijambo muri aka kanya ukagira icyo bisabira abanyarwanda bakunda umuziki nyarwanda wavuze uti nyeneye ko umuziki wanjye waguka ukagera kure ariko se aba badukurikiye bakunda umuziki nyarwanda bo turabasaba iki kugira ngo duhe support ibihangano by'abanyarwanda duhe support ibihangano bya Niyo Bosco tubashe kufasha Niyo Bosco kugera ku nzozi yifuza aka kanya kaba yakawe wabisabira iki murakoze kunyakira bwa mbere kuri no channel ni Morox Morox Media kazina ko atari kabi agari kabi ewan nabyize neza rero nyine abantu banje se baba babinyeretse mbere yuko mbivuga bafite uburyo bakora ibintu nyine simbona icyo mvuga kinini ariko mba numva navuga byinshi ndabakunda cyane na n'ubu baracyanyereka urukundo higeze kuba gucika intege barakomeza bankigikiramo ibintu byinshi biravugwa ariko ntibabyitaho n'ubundi ndacyakunze rero ngo uwo murava uko kuntu babinyereka babikomerezeho hanyuma niba koko ukunda umuziki nyarwanda mujye mwinvestisa muri ibi bintu nimba koko mubikunda mutekereze ko umuntu uri kubaririmbira agomba kurya urumva umuntu uri kubaririmbira agomba kwambara kandi ibyo byose biri buve muri ka kazi kiwe mwahaye agaciro icyo nicyo numva nasaba abantu bakunda umuziki nyarwanda muri rusange hanyuma ibyo ni mu byumva neza tuzakora ibintu byiza twese dufatanyije ikindi ku muziki wanjye by'umwihariko ni nukomeza kunyereka urukundo nta kindi njye mba nyine motivation mba nyine mukamvugiraho ntari mukamfollowinga mfite Instagram nshaka kubona abantu biyongera nkabona ko mfite n'umuryango mugari koko nshaka YouTube channel yanjye niyo Bosco mukomeza mukareba ibintu bitatu asaba si ibintu biri na financial kabisa ni ibintu byo kudukorera tukabona ko dufite abantu gusa ubundi tugakora ibintu tubikunze cyane kurusha izindi nyungu zarizo zose Niyo Bosco arakoze cyane Niyo Bosco yakoze kutwitaba kuri Morox Media tubahaye umwanya muke ariko ubutaha tuzamutumira umwanya munini atuganirize birenze ndetse ana dutaramira muri make twe turabifuriza kugubwa neza ndetse no komeza gukora subscribe kuri Morox Media ndetse na tujyara kabendera YouTube channel kugira ngo tubashe kubona ibiganiro bya The Twins uko bizabyifashe n'uko bizabimeze gende TK ariko naho mukanya.